Ubuzima bana, ntabwo nzatsindwa, ndabizi. Nawe kubw'izo mpamvu ni uko nari ngomba kuguhobera. Neza uramubite na. Gakeya, ndaguhobera gakeya. Sha man, mba narazi. Utazi iki? Ku ishuri uvuga kuguhobera, kuguhobera, ah. Ariko nari mbikumbuye. Ntabwo byabura, nanjye nari mbikumbuye. Ariko Bazahita mbonye. Oya, ntacyo yagutwara. Wa mubwira ati Nahita mureka. Uriya muhungu ni umuclassmate wanjye, ni inshuti yanjye, ntacyo yagutwara. Natubwira ati niwe mu classmate wenyine ugira. Ahubwo mva, siyo? Reka wenda nze kuza nimugoroba nsoje nyine, sinasangahe? Nimugoroba nka saa 10. Saa 10 uziko ziri hafi kugera. Nyine ugenda uhita wiyambura none aha ngaha uhita uza. Yego, ko ubu ngubu ndasanga icyombo kinegereje. Mbese uroza ibyo ngo umeze gutya? Akashari ibintu. Waje se nkagufasha? Eh, akareka tugende nonaha, arumva noneho nze gutaha nimugoroba mubwiye ko natashye gakeya ntarwaye akaranyica. Okay, tugende. Urakoze. Uri mbese uriyumva ute? Uriyumva ute kuba wamemukira inshuro ebyiri? Ubwa mbere warambeshye, ubwa kabiri urambeshye. Mbese urumva, mbwira, urumva mbese urumva byakungura iki kuba nakomeza gutakaza amafaranga gusa, nta kintu kizima muri habe na gato? Eh? Urumva bikungura iki? Mbwiza ukuri, ese ni iki kikunanira ko nkuzi? Mbese ni iki cyakunaniye? Abuja, urazi ko atari akazi ka mbere twari dukoranye. None ariko vuga, kuko unyaka amafaranga uravuga, sinzi impamvu urimo kuvuga gahoro. Ku kazi nari ndi gukora kagiye kazamo udutotsi ntazi impamvu yatwo, kazamo imitego yica nkiriya. Ariko mabuja, umbabarire pe, umbabarire. Ndazi ko nanjye arije nanjye byambabaza, ariko.